Ndahiro Cyamatare wa Yuhi Gahima ka Mibambwe Mutabazi abonye ko bene se wabo bagiye kumuvana ku ngoma, nibwo yigiriye inama yo guhungisha umuhungu we Ndori kugira ngo batazamwica, azashobore kwima ingoma igihe se azaba atakiriho. Ndahiro abonye ibintu bikomeye, abanyabyinshi bakomoka kuri byinshi byabamara, Abashi arizo ngabo z'Abanyabungo n'Abakongoro, ingabo zo mu ngoma y'Ubugara, Banzira ya Muramira, abonye ko bagiye kumurusha imbaraga, nibwo atumije Abiru mbere y'uko ahungira mu Nkiga avuye ku murwa. Abiru bamaze kumusobanurira uko akwiye kubigenza ngo Ndori ashobore kwihisha kwa nyirasenge Nyabunyana wari warongowe na Karemera i Karagwe, nibwo babonye Kavuna ka Ryankuna imbere y'umuryango ari kubumviriza. Babonye ko yumvishe ubwiru bwabo, babona ko akwiye gutangwa akicwa, ariko baza kwigira inama ko ibyiza ari uko yajyana Ndori kubunda. Kubunda byari uguhunga k'umwami cyangwa igikomangoma cyarazwe ingoma, hanyuma bakajyana akajya agaruka mu Rwanda kureba uko ibintu bimeze n'aho bigeze, ngo Ndori agaruke yimikwe, yambare ikamba maze yime ingoma. Nibwo bafashe umuhoro w'umwami bamurema uruguma mu gahanga kugira ngo bizabe icyemezo ko yatumwe n'umwami. Ndori rero amaze kugenda, umwami nawe ahungira mu Nkiga. Ubwo ni sawa Ndori nyine. Nuko arenganya Nyabarongo ajya mu Kibirira hafi yo ku Muhororo. Ingabo za Nzira umwami w'Umushi zitwa Abakongoro nizo yarwanye nazo, hanyuma ziza kumurusha imbaraga ziramunesha. Zimaze kumwica zimubambaho. Kuva icyo gihe biba umuziro ku bami b'u Rwanda wo kwambuka uruzi rwa Nyabarongo. Abakongoro bamunyaga inka, bamunyaga abagaragu, abana n'abagore be bose babiciye ku mukwe w'abakobwa barimo Nyirangabo ariwe nyina wa Ndori. Batashye iwabo u Rwanda barwononnye, baraje bararunyaga, ibintu byose barasenya, barya amasaka n'ibishakashaka, barya insina n'inguri, barya agati kabisi akumye bakagacana, barusiga iheruheru. Murabyibuka neza ko Ndori yari yarahungiye i Karagwe. Igihe kimwe ngo umugabo wa nyirasenge wa Ndori yageze ashaka kumwica. Umunsi yitegura kumwica ari mu rwuri aragiye inyana, Ndori arabimenya, abwira abandi bana bangana bakuramo imyambaro yabo. Abaje kumwica bahageze bayoberwa uwo ari we. Ubwa kabiri amwohereza kuvoma, bamuha akabindi gahanguye kugira ngo abazamwica batazamuyoberwa. Ndori nawe abigira ubwenge, abwira abana bose kwita Ndori no guhangura utubindi twabo. Bahageze nanone bayoberwa Ndori uwo ari we, ubwo n'abari bazi kumwica. Babaza abana bose amazina yabo, umwe ati: "Ni Ndori iwacu", undi ati: "Ni Ndori iwacu". Abicanyi birabayobera, Ndori akera atyo. Karemera biramurakaza, niko kwiga amayeri yo kujya kumwicira mu muhigo. Nibwo amubwiye ati: "Ejo uzitegure tujye guhiga." Ndori afata umuheto we n'imyambi n'icumu n'imbwa ze baragenda. Bageze mu ishyamba, Ndori areba umugabo wa nyirasenge ku jisho, uwo ari Karemera nyine, aranyonyomba aba aramucitse, maze yisubirira imuhira. Nyirasenge, dore ko umutima wari umaze kumukukamo, amubonye arishima. Karemera abonye ko Ndori amunaniye, yiga amayeri ya nyuma. Nibwo amubwiye ngo bajye gutwika ibyatsi. Ndori aremera baragenda, ariko Karemera yari yabwiye abantu aho ari buze kumwicira. Nibwo amutegetse aho azatwika ibyo byatsi, aho nyine yari yabwiye abantu baza kumwicira. Ndori yigira hirya, afata ifumba y'umuriro ayishyira ku mwambi, nibwo arashe aho yagombaga gutwika, haragurumana kandi ibyatsi bishya ari byinshi, maze Ndori akuramo ake karenge aritahira. Karemera nawe kuko atongeye kubona Ndori kandi ibyatsi byose yabitwitse, ataha yibwira ko Ndori yapfuye. Umugabo ageze muhira yibarisha umugore we bya nyirarureshwa aho Ndori ari. Undi ati: "Se ubwo ni umugore we, aba ari wowe ugomba kumbwira aho umwana yanjye yagiye, ukaza umbaza ubusa?" Karemera yirya akara yibwira ko Ndori noneho yapfuye, naho nyirasenge yari yamuhishe. Ese wigeze wumva aho bavuga ngo yarushyuwe akavuna? Uyu Kavuna bavuga ni wa wundi twatangiye tuvuga muri iyi nkuru, uwo Abiru baremye ruguma kugira ngo ajye atara amakuru ayatarira Ndori. Kavuna rero uwo yabaye aho, Ndori akajya amwohereza mu Rwanda ngo ajye gutata asuzume aho ibintu bigeze, hanyuma nasanga amahoro yaragarutse abundi ukajya gutegeka u Rwanda. Mu gihe u Rwanda rwari rugeze aharindimuka rumaze imyaka igera kuri 11 rutagira umwami n'ingoma ngabe, uwitwa Kavuna ka Ryankuna yemeye kwitangira igihugu. Agenda ararika abantu b'ingenzi bari hirya no hino, bamufasha kujya gushaka uwahakura u Rwanda habi. Baza kugera i Karagwe aho Ndoli yari ari, atekereza Ndoli ko u Rwanda rwononekaye, amubwira ko hari abiteguye no kumwakira. Ubwo Ndoli yarabundutse, yambuka Akagera, ariko asiga abwiye abasare ngo ntibambutse Kavuna wari wasigaye inyuma. Abwira Kavuna gusubira inyuma ngo kubwira nyirasenge Nyabunyana ngo amuhe ibintu yari yibagiwe. Amaze kugenda, Ndoli ategeka umusare kutamwambutsa. Kavuna ageze kwa Karemera, Nyabunyana amurabutswe, ahera akamenya ko Kavuna akiriwe ishyanga, nuko arabimubwira. Kavuna agarutse ageze ku ruzi, umusare yanga kumwambutsa. Kavuna ahera afata icumu rye, umuheto we n'imyambi ye, arabivuna, abita mu ruzi, nawe ahera ko yirohamo ariyahura. Aha niho havuye insigamigani ngo "Yarushye uwa Kavuna", kuko yaruhiye igihugu ariko Ndoli akamuhemukira atyo. Niba wakurikiye inkuru neza mu ntangiriro, uribuka neza abantu twavuze bitwa Abanyabyinshi? Oya, cyangwa reka nkwibutse. Abanyabyinshi bari umuryango w'Igikonyuzi ukomoka kuri Byinshi bya Bamara, wavukanaga na Ndahiro Cyamatare, ari naho amateka agaragaza ko barwaniye ingoma na mwene se Cyamatare. Kuva Cyamatare yatanga, bakomeje kwidegembya mu gihugu badashaka ko hari undi wagitegeka, n'abaturage bakabatinya kuko ari umuryango ukomeye cyane ukubiyemo abanyambaraga kandi benshi. Bamaze kumenya ko Ndoli yakuze ashaka kuza kwima ingoma ya se, barunda amatsinda menshi y'ingabo ku nkiko z'u Rwanda na Karagwe kugira ngo Ndoli nahunguka bazahite bamusamira hejuru bamwirenze, bityo u Rwanda rukomeze kuba urwabo nk'uko babyifuzaga. Ndoli amaze kwambuka uruzi aganye i Rwanda, nibwo yahuriranaga n'inka zishotse, abwira abashumba badahiriraga inka ati: "Mwabashumba mwe, nimundeke mbafashe kudahirira." Baramwemerera, afata igicuba aracyuzuza, asuka mu kibumbiro, ati: "Nubika Abanyabyinshi, nubika Abahinza, nkubika amahanga, maze nkubura u Rwanda." Bati: "Uyu mugabo avuze ngo iki?" Arongera aradahira, asuka ku kibumbiro ati: "Nubika Abanyabyinshi, nubika Abahinza, nkubika amahanga, maze nkubura u Rwanda." Abashumba bati: "Nimumufate." Ruganzu aterura intwaro ze ariruka, arabasiga. Igihe bagiye kumusatira, ahura n'umugore ugesa uburo, ati: "Mpisha wa mugore we." Umugore amuhisha mu gitebo. Bamugezeho bati: "Hari umugabo uciye aha?" Umugore ati: "Shwi." Basubira inyuma bajya ku mupfumu, bati: "Umugabo twirukankanaga ari hehe?" Umupfumu atera inzuzi ati: "Umugore uriho ugesa uburo niwe umuhishe." Bahageze basanga Ndoli yagiye, baramukurikirana. Igihe bagiye kumusatira, ahura n'abakobwa bikoreye inshinge, ati: "Nimumpishe mwa bakobwa mwe." Abakobwa bamushyira mu nshinge, barikorera, baramutwara. Abanyabyinshi bamugezeho bati: "Nta mugabo unyuze aha?" Abakobwa barahakana. Abanyabyinshi basubira ku mupfumu, ati: "Ahishwe n'abakobwa bikoreye inshinge." Bagarutse basanga yavuyemo, yikomereje urugendo. Igihe bari hafi kumushyikira kandi nawe yarananiwe cyane, yinjira mu rugo asanga umugore, ati: "Wa mugore, wampishe." Nuko umugore aramuhisha. Abanyabyinshi bahageze baramubura, ntibashobora kumubona, abakira atyo. Ndoli amaze gukira Abanyabyinshi, akomeza urugendo. Bigeze mu gicuku abageze mu Rwanda. Ageze ku rugo rwa mbere, ahamagara nyir'urugo ati: "Nyugururira." Umugabo aza yinuba kuko yaramuvanye mu bitotsi. Amaze kumwugururira, abona imvura iraguye, inka zitangira kubyara, imbyeyi ziravumera, imfizi zirivuga, inkoko ziraturaga. Umugabo biramuyobera, ati: "Uyu mushyitsi muhire ni bwoko ki?" Kuko kuva rero Cyamatare yatanga, amapfa yahereyeho ko atera, imvura yanga kugwa, inka zanga kubyara, inkoko zanga kuturaga, mu gihugu cyose bimera bityo. Hashize umwanya, bumva ingoma aho zari zibunze mu bihuru zitangiye kwivuza, rubanda rurakangarana, impundu ziravuga, igihugu cyose kitubanza u Rwanda rubonye umwami, kuko ingoma zaherukaga kuvuzwa ku ngoma ya se, nyinshi bari barazibundishije. Abantu barahurura. Wa mugabo wacumbikiye Ndori niwe wabwiye rubanda ko ayo mahirwe yose bayakesha Ndori, ati: "Yanyuguruje, amaze kugera mu rugo imvura ibiraguye, umugore wanjye yibarutse uruhinja, inka zose zirabyara, n'inkoko zitangira guturaga." Rubanda bose baranezerwa, bajya gushaka ingoma aho zari ziri ngo zize zivugire umwami, barahabura. Umugaragu umwe niwe wahabonye, agerageje kuziterura biramunanira. Bohereje abandi bantu zirabananira, bohereza abiru birabananira. Ndori niwe wazikoreshejeho urutoki maze zirakunda, baraziterura, ziraza zirirwa zimuvugira. Abiru nabo aho bari bari barahabutse, barahabuka kuko baraza bimika umwami, bazana imitsindo, bamubwira nuko se Ndahiro yasize ababwiye. Izina akomeza kwitwa Ndori, maze iry'ubwami yitwa Ruganzu. Nyirasenge Nyabunyana, umugore wa Karemera Karagwe, yumvise ko umwisengeneza we yabaye umwami, nawe yarakataha. Nguko uko Ndori yimye ingoma, aba umwami w'u Rwanda, yitwa Ruganzu Ndori. Cyitatire cya Mutabazi, witatiraga agatera.